Zaburi igice cya 1 umurongo wa 1. Hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, ntiyicarane n'abakobanyi. 2. Ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira, kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro. 3. Uwo azahwana n'igiti giteye hafi y'umugezi, cyera imbuto zacyo igihe cyacyo, ibibabi byacyo ntibyuma, icyo azakora cyose kizamubera cyiza. 4. Ababi ntibamera batyo, ahubwo bahwana n'umurama utumurwa n'umuyaga. 5. Nicyo gituma ababi bazatsindwa ku munsi w'amateka, n'abanyabyaha bazatsindwa mu iteraniro ry'abakiranutsi. 6. Kuko Uwiteka azi inzira y'abakiranutsi, ariko inzira y'ababi izarimbuka. Zaburi igice cya 2 umurongo wa 1. Ni iki gitumye abanyamahanga bagira imidugararo, n'amoko yatekerereje iki by'ubusa? 2. Abami bo mu isi biteguye kurwana, kandi abatware bagiriye inama Uwiteka n'uwo yasize. 3. Bati reka ducagagure ibyo batubohesheje, tujugunye kure ingoyi batubohesheje. 4. Ihora yicaye mu ijuru izabaseka, Umwami Imana izabakoba. 5. Maze izababwirana umujinya, ibatinyisha uburakari bwayo bwinshi. 6. Iti ni jye wimikiye umwami wanjye kuri Isiyoni umusozi wanjye wera. 7. Ndavuga rya tegeko Uwiteka yarambwiye ati uri umwana wanjye, uyu munsi ndakubyaye. 8. Saba nzaguha amahanga ngo abe umwandu wawe, n'abo mu mpera z'isi ngo batware. 9. Uzabavunaguza inkoni y'icyuma, uzabamenagura nk'ikibumbano. 10. Noneho mwa bami mwe mugire ubwenge, mwa bacamanza mwe z'abo mu isi mwemere kwiga. 11. Mukorere Uwiteka mutinya, munezerwe muhinde imishyitsi. 12. Musome urya mwana, kugira ngo atarakara mukarimbukira mu nzira, kuko umujinya we ukongezwa vuba. Hahirwa abamuhungiraho bose. Zaburi igice cya 3 umurongo wa 1. Zaburi ya Dawidi yahimbiwe ubwo yahungaga Abusalomu umwana we. 2. Uwiteka erega abanzi banjye barangwiririye, abangomeye ni benshi. 3. Benshi baramvuga bati nta gakiza afite ku Mana. 4. Ariko wowe Uwiteka uri ingabo inkingira, uri icyubahiro cyanjye, ni wowe ushyira hejuru umutwe wanjye. 5. Ijwi ryanjye ritakira Uwiteka, nawe ansubiza ari ku musozi we wera. 6. Nararyamaga ngasinzira, ngakanguka, kuko Uwiteka ari we ujya ndamira. 7. Sinzatinya abantu inzovu nyinshi bangoteye impande zose kugira ngo mbantere. 8. Uwiteka haguruka Mana yanjye nkiza, kuko wakubise abanzi banjye bose ku gisendabageni, waciye amenyo y'abanyabyaha. 9. Agakiza kabonerwa mu Uwiteka, umugisha utanga ube ku bantu bawe. Zaburi igice cya 4 umurongo wa 1. Zaburi yahimbiwe umutware w'abaririmbyi babwira inanga, ni zaburi ya Dawidi. 2. Mana gukiranuka kwanjye guturukaho, unsubize uko ngutakiye, warambohoye ubwo nari mfite umubabaro, mbabarira wumve gusenga kwanjye. 3. Bana b'abantu muzageza he guhindura icyubahiro cyanjye igisuzuguriro? Muzageza he gukunda ibitagira umumaro no gukurikiza ibinyoma? 4. Ariko mumenye yuko Uwiteka yisobanuriye umukunzi we, Uwiteka azanyumva uko mutakiye. 5. Mugire impuhwe zo gukora icyaha muri ku mariri yanyu, mubwire mu mitima mucecetse. 6. Mutambe ibitambo mukiranutse, kandi mwiringire Uwiteka. 7. Hariho benshi babaza bati ninde uzatwereka ibitunezeza? Uwiteka atuvushirije umucyo wo mu maso hawe. 8. Ushyire ibyishimo mu mutima wanjye, biruta ibyo ku murumbuke bw'amasaka na vino. 9. Nzajya ndyama nsinzire niziguye, kuko ari wowe wenyine Uwiteka umpa kuba amahoro. Zaburi igice cya 5 umurongo wa 1. Zaburi yahimbiwe umutware w'abaririmbyi baririmbisha Nehiroti, ni iya Dawidi. 2. Uwiteka ategera ugutwi amagambo yanjye, ita ku byo nibwira. 3. Mwami wanjye Mana yanjye, tyariza ugutwi ijwi ryanjye ngutakira, kuko ari wowe nsenga. 4. Uwiteka mu gitondo uzajya wumva ijwi ryanjye, mu gitondo nzajya nerekeza gusenga kwanjye kuri wowe, mbe maso ntegereje. 5. Kuko utari Imana y'intambirakibi, umunyangeso mbi ntazaba iwawe. Yawe. 6, abibone ntibazahagarara mu maso yawe, wanga inkozi z'ibibi zose. 7, uzarimbura abanyabinyoma, Uwiteka yanga urunuka umwicanyi n'umuriganya. 8, ariko njyewe nzazanwa n'imbabazi zawe nyinshi mu nzu yawe, kuko nkubashye nzikubita hasi nsenge nerekeye urusengero rwawe rwera. 9, Uwiteka, ko ubwo gukiranuka kwawe ujye unyobora, kuko banyubikiriye, umpanurire inzira yawe aho nyura. 10, kuko ari nta murava uri mu kanwa kabo, imitima yabo ni igomwa risa, umuhogo wabo ni imvi irangaye, bashyeshyekesha indimi zabo. 11, Mana, ubagire uko ugira abanyabyaha, imigambi yabo ibatere kugwa, ibicumuro byabo byinshi bigutere kubirukana, kuko bakugomeye. 12, nibwo abaguhungiraho bazishima, ibyishimo bizabatera amajwi hejuru iteka, kuko ubarinda, kandi abagukunda izina ryawe bazakwishimira. 13, kuko uzaha umukiranutsi umugisha, Uwiteka uzamugotesha urukundo rwawe nk'ingabo. Zaburi igice cya 6 umurongo wa 1. Zaburi yahimbiwe umutware w'abaririmbyi babwirisha inanga ijwi ryo ku gituza, ni zaburi ya Dawidi. 2, Uwiteka, ntucyahishe umujinya wawe, kandi ntumanishe uburakari bwawe bwotsa. 3, Uwiteka, mbabarira kuko numiranye, Uwiteka, nkiriza kuko amagufwa yanjye ahinda imishyitsi. 4, umutima wanjye nawo uhagaze cyane, nawe Uwiteka uzagezayo kubinkundira. 5, Uwiteka, garuka utabara umutima wanjye, unkize kubw'imbabazi zawe. 6, kuko upfuye atakikwibuka, ninde uzagushimira ikuzimu? 7, kuniha kurandambiye, uko ijoro rije ntotesha uburiri bwanjye amarira, uburiri bwanjye nyabuminjagiraho. 8, mu maso hanjye hananurwa n'umubabaro, hashajishijwe n'abantera bose. 9, mwa nkozi z'ibibi mwe, nimuve aho ndi, kuko Uwiteka yumvise kurira kwanjye. 10, Uwiteka yumvishe kwinginga kwanjye, Uwiteka azamea gusenga kwanjye. 11, abanzi banjye bose bazamwara bagira ubwoba bwinshi, bazasubizwa inyuma n'ikimwaro kizabatungura. Zaburi igice cya 7 umurongo wa 1. Shigayoni ya Dawidi yaririmbiye Uwiteka kubw'amagambo ya Kushi wo mu muryango wa Benyamini. 2, Uwiteka Mana yanjye, niwe mpungiraho, ntabara nkiza abagenza. 3, urya muntu ye kunshishimura umutima wanjye nk'intare, awushwatagura ari ntawe utabara. 4, Uwiteka Mana yanjye, niba naragenjeje ntya, niba amaboko yanjye ariho ubugoryi. 5, niba narituye inabi uwo twabanaga amahoro, ahubwo nakijije uwanteraga mpoye ubusa. 6, umwanzi ageza umutima wanjye uwugeraho, akandagiye ubugingo bwanjye hasi, ashyize ubwiza bwanjye mu mukungugu. 7, Uwiteka, hagurukana umujinya wawe, wihagarikire kurwanya gushega kw'abantera, kandi ukangukire washyizeho urubanza. Iteraniro ry'amahanga rikugote, nawe usubire hejuru yaryo. 9, Uwiteka aracira amahanga urubanza, Uwiteka, ucira urubanza rukwiriye gukiranuka kwanjye ni ukuri kundimo. 10, ububi bw'abanyabyaha bushire, nawe ukomeze abakiranutsi, kuko Imana ikiranuka igerageza imitima n'impyiko by'abantu. 11, ingabo inkingira ifitwe n'Imana, ikiza abafite imitima itunganye. 12, Imana ni umucamanza utabera, ni Imana igira umujinya iminsi yose. 3, umuntu natihana azatyaza inkota yayo, umuheto wawe imaze kuwufora, irawutunganije. 14, kandi uwiteguriye ibyica, imyambi yayo ayikongejeho umuriro. 15, umunyabyaha aramukwa ibibi bitagira umumaro, inda yasamye n'ingomwa abyara ibinyoma. 16, yaremye ubushya, acukura uburebure, agwa mu ruhavu yacukuye. 17, igoma rye niwe rizaguruka ku mutwe, urugomo rwe ruzagwa mu gitwariro cye. 18, nzashima Uwiteka nk'uko bikwiye gukiranuka kwe, nzaririmba ishimwe ry'izina ry'Uwiteka usumba byose. Zaburi igice cya 8 umurongo wa 1. Zaburi yahimbiwe umutware w'abaririmbyi babwirisha inanga ijwi ryitwa Gititi, ni zaburi ya Dawidi. 2, Uwiteka Mwami wacu, erega izina ryawe ni ryiza mu isi yose, washyize icyubahiro cyawe hejuru y'ijuru. 3, akanwa k'abana bato n'abonka wagahaye gukomeza imbaraga zawe, gutsindisha abanzi bawe. kugira ngo uhoze umwanzi n'uhora inzigo. 4. Iyo nitegereza ijuru, umuriro w'intoki zawe, n'ukwezi n'inyenyeri, ibyo waremye. 5. Umuntu ni iki ko mwibuka, cyangwa umwana w'umuntu kumugenderera? Wenze kumugira nk'Imana aburaho gato, umwambika ubwiza n'icyubahiro ni nk'ikamba. 7. Wamuhaye gutegeka ibyo waremesheje intoki zawe, wamweguriye ibintu byose, ubishyira munsi y'ibirenge bye. 8. Wamuhaye gutwara intama zose n'inka, n'inyamaswa zo mu ishyamba nazo. 9. N'ibikururuka mu kirere n'amafi yo mu nyanja, n'ibinyura mu nzira zo mu nyanja byose. 10. Uwiteka Mwami wacu, erega izina ryawe ni ryiza munsi yose.